Anta tubwire tubwire amakuru avuga mu makipe. Tubwire amakuru avuga muri reyo. Mu makipe wa Serena tubwire. Microphone ni yawe. Wa Serena tubwire kugira ngo twungikanye. Twungikanye iki se? Ko ari we bahaye mikoro. Nta kintu turusha se muri murera? Oya. Ntacyo. Ntacyo pe. Reyo agira amakuru iki sumungu? Sina habari. Na habari mfise. Reyo habari yabifite se. Nta makuru mufite ahubwo mwebwe. Ntayo. Kandi nzi ko biganira afite habari. Simeze gutse. Izo nizo dukeneye rwose. Abantu bose barazikeneye. Basiri akubanza transfer ikomeye. Rayon Sport ko ibintu byayibayeho. Bari kurara badasinziriye. Iyi transfer ikomeye. Ko ngo bagiye kuzana ubureye bavuga iki bu? Amashanyarazi muri sezeta. Nyuma y'imyaka 5 nta gikombe cya championnat ubwo wabutangaza iki? Biragoye. Nibyo wakora bikore bucece. Nibyo wakora wabikora bucece rwose ntabwo abantu bakeneye ubukazi. Ko bizahora? Kuko uwo uvuga ko ngiye kugura. Kazungu. Iyi myaka 5 ishize ikipe ivuga kugura. Rero wayiretse. Iramanura intwaro iramanura. Amasomo ahagije. Amasomo ahagije barayabonye. Wayiretse muri Rayon Sport. Nibyo navuze ngo ukeneye abakinnyi bashya. Yatangiye urugendo rwo gutegura sezoni. Atari abakinnyi bizana. Mu busharire bwinshi. Wasiri niba barakubujije kubivuga nta muntu wambuye Rayon Sport mbere yo kugura igiye gufata icyo bita igiye kubanza gukora icyo bita kufagiyo ibyo ngibyo nge mba ntabiri ifite amikoro se kashe zirahari sentezi kubera ko hari impungenge yuko badashoboye bamwe bazasigara ariko gena nabivuze mbere nabonye Kadim kuri APR ndavuga uyu si umuzamu w'ikipe Kadim amakuru mfite nuko niwe muntu wenyine uzasigara muri razamu rya Rayon wenyine nasigara ngo hazaza uwa mbere ariko abumuse wenyine niba ushaka champion afata kadimu mugereranye n'uhape n'urugero zabonye bonere utwaye igikombe nawe kibuze faze bona amagambo yese yandika kadimu ariko bigani gitego cyo mugesera cyane bona batsinda kadimu kira gitego ibintu yese yandika ngo bishaje gira na byose se bishaje gira na byose se bona ariko ze bona uzamuhange se akuba ngo mumubona ngo ari hariya gusa kandi ngo adupigisha ariko nange nunga ni de bona banza yubaza umukinyi udahawe n'ijana wemeye gusinyira ubusa ikipe ishaka champion murumva hano Rayon Sport igeze haraba bashaka kugarura forward urashaka oya ntabwo bishoboka biragoye iyo ushaka umukinnyi ni umukinnyi mugereranye n'uwo mugiye guhangana APR ifite Pavel urashaka guhangana na APR kuri Kadimu ubusa aho niho bigaruka rega ibyo tuvuga ngo abayobora amakipe baza umupira ucyumva ko ari umuza ngo urabona yaramaze igihe adakina ubwira agenti tuyi uwo simushaka mwihorera biganiro ariko niba umbwira ngo urashaka igikombe uhanganye na APR ufite Kadimu APR ifite Pavel Simon Tamare Zebona barasohoka Simon Tamare n'umuntu bita Zebona out ya Rayon Sport amakuru mfite mvana mu ndayise ubwo reza bikene bazaga gatatu kuri kabiri Serumogo arahaguma nk'ibisanzwe nk'ufite amasezerano ndetse na Mucyo Didier Junior barahagihindutse akongerwa amasezerano ntagishye kuri gatatu Bugingo akimara haguma ntagihindutse bakaganira na Ganijuru aramutse aterekeje muri polisi akaba yaguma mu gihe yajyayo bavugana na Arsenal ariko akazagaruka inyuma ubwo mwenye kwa gatatu Arsenal gatatu ntiyayishobora ubwo cyo rifane se nuzuko retanye kwa mukinisha reka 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 axe yare irasigara mu muntu umwe wenyine yitwa Mitima Isaac abandi bose fukuza irahera ruhande gatandatu yare harasigaraho umuntu umwe wenyine yitwa Kanamugire Rusha abandi bose na Eric Sanyuka majari wongo barajya muri negotiation nawe zo kugenda se umukinyi amaze amezi atandatu adakinira iki waya yari yanabasabye kugenda ntumwe yari yanabibasabye we koko kutamurekura biragushyira mu mibare mibi yo kugura bari na Sanyuka Eric nushaka kutangira urambageza itima nujye imbere zakina ikicho cya kabiri nujye imbere kabiri na gatatu ntagashye nujye imbere ku munani bashaka barimo baratereta muhire Kevin ariko gukuru Kevin yaranze iki rinya imbere Rashid bimeze bite rinya imbere inde Rashid Chid Benz Chid rambageza bugesera ariko harimo arasoza sezo nabi nawe kazo muhungu wawe soja dakina rambageza za bugesera cyagenze bite icyumbaza ni kimwe ikipe ishaka igikombe cya champion Serumogo yasubiye inyuma twese turabibona ariko azaga mugisha didi urwego rwe n'ubwo bugesera ho mukuye gatatu ni Bugingo arakina neza yego ariko ku ikipe ishaka igikombe cya champion Bugingo kuri umubanziriza akabwa kabiri none ugumanye na Ganijuru rega na none buri ikintu tuba tubarayita aba Christian nti bamusha none igikombe nawe ni igikombe nyine none sape ntije gusohoka isha kujya matsinda kazu ariko oya aho ba Christian bazahaguma aho kwasi nta guma za bari umusimbura simbyandikwa kazu ariko nyine bangu kina kabiri gatatu
ndamutse mfite miliyoni 200 ariyo mafaranga mfite yonyine uravuga ko Rayon Sports ishobora imbaraga nyinshi menamo turuwasa imbaraga nyinshi ntago nazishyira hari inyuma cyane inyuma imbere kuko washaka umukinyo muri Ajax Rwanda ubesha ngewe imbaraga nyinshi zanje nyinshi zanje zihagije zahera kuri gatandatu zigira imbere nkabanze ibyo nkabikemura bikava mu nzira ahandi hose nkagenda ndo kugira ngo uzanabone ko ndoda nshira kugira ngo uzanabone ko mu Rwanda tutagira ikibazo cy'inyuma mu makipe na he hose nuko dukina na Senegal bikarangira ari kimwe idutsinze ku bwa burimbe twakina na Senegal tunganganya nayo twakina na South Africa niyo twinjije ku kintu bita ku defender itima ni ibintu biba mu maraso y'abanyarwanda uwo watereka wese ikibazo tugira ni iki hera ku munano zamuka Erega ibibazo bya Lyon Sport bishi binatuma nuni wo makipe rwo muri kuko erega n'ikindi kintu ugomba kureba ni kiyeri itima buri n'ubwo amakipe rimwe n'imwe tuba tuyabwira gutyo tuba tugomba no kuyafasha kuyagira inama Lyon Sport ufata miliyoni 300 miliyoni 300 urazimena inyuma cyangwa ugomba kumena inyuma imbere wa mugani cyakabiri miliyoni 300 nibyo dushingiye ku bushobozi bw'amakipe muri Tanzania wakamenye kontineri ya 11 ariko wibuke ngo bakoresha za miliyari Lyon Sport turwasa harimo abakinyi bangaye basenkane itima ntibarenze batandatu uramutse basenkane nako ugiye kuvuga ngo ngiye kumera kuri senkane rinyembere n'abakinyi batandatu ariko harabuza senkane harabuza veni harabuza atarana hari nabuza ishanu hari nabuza 10 niyo mibare ubugomba kubara kuko Lyon Sport ntifite miliyari atansiyo cyo ngiye cyo nacyo ubugomba kugibara niyo mpamvu imbere umuntu uzahasigara ni Arsene Jihad uriya mu Petit Haji amakuru nabahaye nari ya nuko ku isoko abazaguma muri Lyon imbaruko kandi namenye ko icyo bita ifaranga rirahari ku meza faranga riri ku meza cyo gukora transfer za sezita amakuru mvana muri score nayo navanye mu kirombe cya score aho ngaho bacurira aho bengiza zoga nziza cyane ko Lyon Sport yo ayo amafaranga yo ntabiyabona yego arava mu mufuka wa score amakuru namenye nkesha umuntu wo muri score nuko yambwiye ngo Lyon Sport irubaka ikipe here hasi mu mizi mu mizi ubwo wasiri rero ugera ibwami ukabugera mu buyobozi bwa Rayon waduha izindi zirenze ariko abakinyi namenye mvana muri score bazagoma muri Rayon nabo ngabo Lyon Sport ikaba igiye guhera mu izamu yubaka itima mu izamu hera ruhande yubaka umwe umwe igenda yongera niyo mpamvu nanye nshyigikiye igitekerezo cya wasiri tunabagira inama ku ruhande rwa Lyon Sport bashakire inyeye imbere kuko mpamya neza kuri Lyon Sport iyo Lyon Sport idatakaza wujira ntitakaze iseno ntitakaze ruvumbu wakoze amabara ku giti cye hitima majari wakaba ari mu kibuga kimoto ntagende mu bikombe biri Lyon Sport ntabwo ari kubara mu kimo ntabwo byari ntabwo hitima byari kugera ku rwego ukomeye waho ntabwo byari kugera ku rwego ari ikomeye ntabwo byari kugera ku rwego rwo ngura pezanya na bugesera ngo bagire ngo match ngura bana ngo barabara inarangire yagombaga no kurangira muri phase hitima bagombaga kunyuguza muri phase ari match nibwo yagomba kurangira rwose ikibazo cya Lyon Sport aho turi ni ikipe imaze imyaka 5 idatwara igikombe cya champion ni Lyon Sport igomba kuba kuko abafana bararambiwe ni Lyon Sport igomba kuba kwishaka igikombe cya champion nimvuga Pavel ni mwiza muri champion yo mu Rwanda ariko kuri APR ishaka kujya mu matsinda Pavel nawe si mwiza niyo rero Pavel arusha Kadime Ndiaye kandi Lyon Sport isabwa gukomera bibaye ngomba kurusha APR nuko mu mwaka wa gatandatu APR ifite igikombe kuko ikigaragara nuko ishobora kwaka APR igikombe ni Lyon Sport niyo mpamvu rero iyo bavuze ngo ba Didier ngo baganijuru mba numva Lyon Sport ikiri kure cyane ku bwanjye Lyon Sport ikeneye umukinnyi bibaye ngombwa urusha Serumogo akaba umusimbura harya ikeneye umukinnyi urusha bugingo akaba umusimbura mitima wenda niwe wenyine wabona umwanya ubanzamo ariko akagira umudefense nawe umurusha bakirana mu mutima defense niko Lyon Sport nemera ko ishobora ariyo mpamvu navuze ngo abakinnyi bahari ba Lyon Sport bibaye byiza baba basimbura kuri Rayon ishaka igikombe cya champion ariko bitari ibyo icya gatandatu wapi aragifite mu buryo bworoshye bizasigara irwa no gushaka icy'amahoro kuko niba APR yagutwaye igikombe kurusha 10 ushaka abakinnyi bari hasi kuko abo ba Didier n'ubundi n'abakinnyi basanzwe kuri APR niba APR itagura abakinnyi n'ubundi yakongera gatwara igikombe ntabwo yongeyemo ni Lyon Sport niyo mpamvu ugiye kubwa nyine nshobora kubyemera kumbwira ngo Didier ngo naganijuru ngo barahari ikipe gutwaye igikombe inshuro 5 uracyarwana n'abakinnyi bagaragaje imbaraga nkeya muri shampiyona Lyon Sport ikeneye abakinnyi bakomeye barusha bahari nuko ngo bahari habaye haruza uwabona umwanya niyo mpamvu na imitima wenyine
kuko bivuga ko Kevin kereze Kevin habaye impinduka ntaje hanze akaguma ubwo yabayongera kuri Mitima abandi bose koko ikipe niyo yakina 11 ikina n'abasimbura ntabwo rero yakubura bose abasimbura se yabakuraye rero ifite amafaranga umwanya imwe turabakora iyo nsubona amafaranga ifite nta mikoro undi mwanya ikubure benshi ntabwo bishoboka koko ikeneye abakinnyi ikeneye abasimbura Rayon Sports ni gura abakinnyi 10 kandi ikeneye gutunga 25 abasimbura 15 sira bakure nubwo mu bisezerera hari abagomba gusigara bakinaga babona ku mwanya ariko bagasigara ari abasimbura ni nka bya bindi tuvuga ngo Rayon Sports ngo iki ngaruka mu mwanya akasamba ngo cyo yavugaga yazanye umutoza w'umunyamahanga kandi tukibagirwa ko ifite ikibazo cy'amikoro nta mutoza ukomeye uri bubone ibihumbi 3 by'amadolari umushahara uwo ni wundi w'uruhu ni umuzungu w'uruhu ubeshya ntacyo arusha bakasa ikazana Jurimet ntacyo arusha bakasa ari hasi yabo match izamuje na hari ingingo byagare ko ari umutoza usanzwe kuri hari ingingo ariko kubera ko ari umuzungu tutarusha abanyarwanda nubwo ngo Rayon Sports yire mu buryo bubiri mu buryo bwa mikoro ari umutoza ikeneye ari abakinnyi ikeneye bajyana mu bushobozi bwayo kurusha uko tuzaba ngo Rayon Sports azanye umutoza w'umuzungu ukomeye umunsi ahembwa 10,000 by'amadolari ukomeye simvuga ba Robert Nyo abona aba 5-6 umutoza ukomeye uvuga ngo ashobora kuza akarusha abatoza benshi bari mu Rwanda kuko gutwara igikombe cya shampiyona naba kinyeri ariko n'umutoza nawe byose birajyana ubwo rero jye ku giti cyanjye mucyo napinze mucyo nahakanye rwose nkiranga no kongira ngo kugumana na Didier na Ganeshuri ese kazo kuri yashaka igikombe cya shampiyona uribuka ko iheruka kugitwara kabiri yakinwaga na Rado yero kugitwara cya shampiyona eh biterwa nuko mukeba yarameze rwose kuko niyo 2013 nta musimbura yagiraga yagiraga umusimbura umwe kuko aperi yoroshye ariko noneho buri yubaka aperi yoroshye ikomeye iyo gukomera kurusha uko ihagaze niyo mpamvu bigusaba imbaraga nyinshi cyane kuba Dortmund eh cyane kuko aperi niba yoroshye wari wese wari yagitwara ariko niyo ni aperi gitwaye gatanu irushaho gukomera giye kuba nka Dortmund igitwara imeze nk'ikibye n'ikirobye Dortmund imaze 12 nyirango 11 Bayern igitwara Leverkusen igitwaye imaze 12 itagikora kare imukeba nge buri ikibazo nabonye kuri rero cyane gikomeye sinyibona muri coaching ikibazo Rayon Sports rero nacyo gikomeye nabakinnye nicyo kibazo gikomeye kuri nge uko mbibona impamvu ni iyihe karite umutoza uje mu Rwanda aje mu Rwanda avuye muri Congo Brazzaville atwaye gikombe uwo muntu ageze mu Rwanda bumusuko gute uwo muntu ageze mu Rwanda baye umusuko gute nyine itima ntabwo ari ku rwego rwa za Simba na za Yanga nizo za Mamelodi na makipe aremereye nibyo ariko se uwo muntu agize inyarugenge asanze Rayon Sports rero atwaraga ibikombe ngo uvuge ngo yasanze Rayon Sports itwara ibikombe niwe wenyine utagitwaye hitima ubu abatoza banyuze muri iro bose nabaswa none se ko tuvuga ko avuye hanze agitwaye abo b'abanyarwanda uwagitwaye hanze ninde ko twose bubu twose tubabona birukanwa mu masegonda se ko baturira indege ngo barenge na hano ku kanyaro nuwikojeje hanze ari nyinga ahita kubitwa 5 byihuse agahita kubanuka kasani yahisize ku mwanya 10 na kangahe nta kwisi njye ukintu nizera nemera ko umuntu ufite abakinnyi beza wese yabaho Di Matteo yafashe Chelsea igeze muri 1/8 aragenda abakinnyi baramuheka mpaka banywesha igikombe bamwesha na kontra ikipe bita Cote d'Ivoire ejo bundi Cote d'Ivoire abakinnyi bonyine batwaye igikombe basire kandi birangira bahishije umuntu mu type bu contra Mercefai hawe contra kubera abakinnyi hitima iyo ufite abakinnyi beza bagukunde biteguye kugukorera baragukora ariko kuri ibyo abakinnyi batubwiye babuyisera Mediane irimo master irimo Kanamugire iyo Mediane niyo wazana Guardiola akungirizwa na Mourinho akungirizwa na Luis Van Gaal na Klopp iyo Mediane yatsinda ndee directeur technique akaba ari Ferguson iyo Mediane yatsinda ndee hitima umuyobozi w'ikipe akaba uzi ikintu gitwaye Pierre EPR itwawe n'abakinnyi ushobora kureba ukavuga ngo Froge hari icyo yabuze ugasanga nta kintu yabuze icyo gihe wa Bremen ukavuga ngo ariko ibaze utakaje rwatubyaye mu izamu nako muri Ajax utakaje umuzamu bita Dorfo w'umunyarwanda bibaye ngombwa gukoresha imibare y'abanyamahanga irakupfanye ugiye Mediano utakaje Majariwe utakaje umukinnyi mwiza wa shampiyona y'u Rwanda bita Ruvumbu
utakaje umuhinga wa mbere mu Rwanda bita Ujera, utakaje umwataka wa pressing mu gihugu wa Siri, harije ubwo mutoza uwo mutoza waza akadodadoda kazingazinga gakaraga agakora ibintu bidasanzwe nibi kandi none utuma umuntu avuye Congo Brazzaville etima Congo Brazzaville ejo ndashima imana ko kasa nawe yabivuze hari gihe tubivuga abantu bakagira ngo nibi ntibibaho kasa akubwira uburyo amakipe aha n'amanota za Congo Brazzaville ibyo bintu ntushaka kuzabyumvaho n'ahandi hatandukanye uyu mwaka imwe nagiye tubona indeka bitwara umuntu atwaye igikombe Congo Brazzaville igikombe ageze mu Rwanda baye muswa bigenze gute wasiri umuntu abaye muswa gute wasiri ko ntabyumva ngewe urumva ite ngewe mpamya neza ko ku buryo Rayon Sports yoroshye itsindwa na bugezi urumva ite ngewe mpamya neza ko niba Masudi yaratwaye igikombe muri Rayon yari yungirije si Masudi wari ukomeye hari yakomeye abakinnyi yari afite urumva siri Karekezi yari yigiye gutoza hehe si muri Rayon Sports yaratangiye kwigira gutoza yaragiteruye hano ku mahoro yaragiteruye Rubavu na hehe ntabwo ari Karekezi wari ukomeye hari yakomeye ba Piero hari yakomeye ba Diarra usko Rayon Sports iri ya y'umuntu bita Olivier Karekezi yari ifite Foster Rwatubyaye Manzi Ange yarafite abadefanseri batanu itima bagomba gusimburana itima rutanga uri mu Karekezi yarafite batanu bari muri iyo ubundi iyo kipe yatsindwa gute ibyo tuvuga byose urumva ite icyo nshaka kuvuga niki tureke kujya mu kintu ngo urabona ngo Rayon Sports ngo iramutse ngo izanye umutoza ngo uremereye ubwo ngende kugira inama Rayon nka Anta ngo wari we wese yaje ariyo nka Rayon imaze imyaka 6 nka Anta urumva wasiri ikibazo Rayon Sports imaze none kugira ngo ubyumve cyane sure bahari ingingo gutakaza champion mwaka ushize nabishyira kuri hari ingingo gutakaza champion abura journée 3 urabyibuka ko yatsinda gore Rayon Sports gutwara champion abura journée 3 icyo gihe ubureme ngo mutoza kuko niyo yari Rayon Sports niyo ifite ikipe nziza kurusha andi makipe yose icyo gihe uhita utangira kubona ko umutoza nyine hari uburyo yatezutse nubwo yaje gutwara coupe d'Europe ariko hitima abakinyi babugesera hera kubana bato bara bapasi barambwiye bati nimba master yanye na Barona kana muyire namenye ko ndi umuswa ubwo mutoza niro akina hitima nawe bimbwire ngo minsi yatsinda ne hitima Gomez yatsindane uri muri axe Gomez yagutsindana igitego wowe